Yes ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe kubera umunsi mwiza urakoze kuba mu ijambo ry'Imana bizakungura bizakugirira umumaro ibibazo by'isi uzabirusha imbaraga uzaba umukristo ufite imbaraga z'ibihe byose iyo mvuze ngo imbaraga z'ibihe byose ntibivuga ko ibibazo n'ingorane bidatera ariko bisanga tumeze gute bikwiye gusanga umwuka wawe n'uwanjye bigaburiwe ijambo ry'Imana mwibuka ko ijambo ry'Imana ni umutsima utunga ubugingo ni umutsima w'ubugingo nibyo byo kurya by'umuntu wa mwimbere umuntu wacu umwuka usabana n'Imana arya ijambo ry'Imana kandi kwizera kuzanwa no kumva kandi atari amagambo abonetse yose ahubwo amagambo y'Imana amagambo ya Kristo uko tuyumva niko kwizera kwacu gukura ugasanga ufite kwizera ufite imbaraga kandi nkwibutse ko kwizera nicyo kintu cy'ingenzi mu buzima bw'umukristo kuruta ibindi bintu byose kuko uyu munsi Imana yagutabara cyangwa wanakwirwanaho ikintu kimwe kigakoreka ariko utagumanye kwizera imbere uzongera ukenere kongera gutabarwa kwizera niko duhesha imbaraga zidutambutsa mu bihe byose kandi handi hantu umuntu agukura mu ijambo ry'Imana nubona udafite imbaraga zo kwizera nubona ibintu byakurushije imbaraga nako nubona ibintu byakurushije imbaraga uzajya wibwira uti kwizera kwanjye kwaracogoye reka ahubwo nongere nigaburire kugira ngo kwizera kwanjye kugwire ngire imbaraga zibihe kuko Imana yo niyo kwizerwa izabikora gihe cyayo ariko ikwiye kubikora utaracogora utarashizemo imbaraga utarashizemo ibyiringiro Imana iguha umugisha turimo turasoma mu buhanuzi bwa Yesaya tugeze ku gice cyaho cya 45 uva ku murongo wa mbere ngo ibi nibyo Uwiteka abwira Kuru uwo yimikishije amavuta ati niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi kandi n'amarembo ntazugarirwa nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye kugira ngo umenye ko ari njye Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe ari njyewe Mana ya Isiraheli kubw'umugaragu wanjye Yakobo Israheli natoranyije nguhamagaye mu izina ryawe nguhimbye izina nubwo utigeze kumenya ni njye Uwiteka nta wundi nta yindi mana ibaho itari njye nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya iri nanone ni rimwe mu masezerano meza tugendana cyangwa se abantu bagendana ariko nifuza kubisoma muri bibiri ijambo ry'Imana kugira ngo turusheho kubisobanukirwa turusheho kubyumva kandi ko kutubizane no mu buzima bwacu nubwo byabwirwaga cyangwa byavugwaga ku buzima bw'umwami Kuru kuva ku murongo wa mbere Uhoraho abwira Kuro cyangwa Sirusi uwo yitoranyirije ati ndagushyigikiye kugira ngo utsinde amahanga agukikije unyaga abami ubutegetsi bwabo ukingura amarembo y'imijyi ibenyabagendwa njye ubwanjye nzakugenda imbere nzaringaniza inzira uzanyuramo nzamenagura inzugi z'imiringa nzacagagura ibihinduzo by'ibyuma nzaguha ubukungu bwari buhishwe nzaguha ubukire buhishwe ahatazwi bityo uzamenya ko nduhoraho ndi Imana ya Isiraheli naraguhamagaye nguha icyubahiro utarunzi nabigire Yakobo umugaragu wanjye nabigire Isiraheli nitoranyirije ni njye uhoraho nta wundi ubaho nta yindi mana ibaho keretse njye nzagushyigikira nubwo utarunzi aya magambo aranejeje uburyo Imana irimo ivuga kwizakomeza Kuru ikamukomeza ikamushyigikira ikamuha imbaraga zitsinda amahanga ikamuha ubutunzi buhishwe ikamukenyeza ikamukomeza nubwo atigeze kuyimenya none umurongo wa kane ni wo uri interesa kurushaho ngo ibyo yabikoreye Kuru kugira ngo Kuru atabare ubwoko bwe ku murongo wa kane ngo naraguhamagaye ngo icyubahiro utarunzi nabigire Yakobo umugaragu wanjye nabigire Isiraheli natoranyije mu yandi magambo gukomera kwa Kuru akagira imbaraga no kugira ngo atabare Isiraheli kandi turabizi ko yatanze itegeko abayisiraheli bagasubira iwabo bagasubira kubaka urusengero Yerusalemu bagasubira kubaka inkike z'i Yerusalemu biratangaje natangariye Imana uburyo ishobora kugirira neza umuntu kugira ngo umuntu nawe azakugire neza kuko uwo mu bwoko bw'Imana uko Imana yakoresheje Kuru kugira ngo ubwoko bwayo butabarwe niko Imana itabura igisubizo cy'ubuzima bwawe hari igihe twitegereza n'amaso ugasanga ibintu ubizi ibintu bitunze ubushobozi n'ubufite amafaranga n'uyafite amashu ukabireba ugasanga ntuzabishobora muri make Imana rero yakomeje Kuru ikamukomereza Isiraheli yatoranyije Imana yahurutse abandi bameze nka bakuru ikaba yarabashyizemo ibyo bashyiramo ikaba kwiga amashuri ikaba gutunga amafaranga ikaba kugira ubushobozi kugira ngo ku murimo w'Imana ugomba gusohozwa nawe cyangwa ugomba gusohozwa n'ubuzima bwawe bizakorwe ni Imana itagira uruko igira icyama ukayizera kandi ibi ngibi wabyerekeza no ku buzima bwawe yahaye Kuru ubutunzi buhishwe ntabwo yananirwa kutungira agatoki k'umugisha ubutunzi cyangwa k'ubundi butabazi cyangwa gukomezwa kwawe ku murongo wa gatandatu kugira ngo ibyo ngibyo Imana ibikorera impamvu
impamvu y'icyubahiro cyayo. Ibyo ntitukabyibagirwe, hari ibintu byinshi dutabarwamo bizampesha icyubahiro nka rutanze bikagarukira aho ngaho. Ariko Imana yifuza icyubahiro cyayo muri buri butabazi bukorerwa abana bayo. Ngo kugira ngo uhereye iburasirazuba ukageze iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi iriho itari nge. Ninjye Uwiteka nta wundi ubaho. Ninjye uri mu mucyo n'umwijima nkazana amahoro n'amakuba. Ninjye Uwiteka ninjye ukora ibyo byose. Wajuruwe tonyanza n'ikirere gisandare gukiranuka kuva mu ijuru. Isi nikinguke babonemo agakiza imeremo no gukiranuka. Ninjye Uwiteka ninjye wabiremye. Nifuza no kubisoma muri biri ijambo ry'Imana n'ubwo aya magambo nsanga tuyaze ku biri ijambo ry'Imana kugira ngo twongere tubyumve neza twumve ubushobozi n'ububasha bw'Imana idatangirwa kuva ku murongo wa gatandatu ngo iburasirazuba n'iburengerazuba bazabimenya bazamenya ko nta yindi Imana uretse nge ninjye uhoraho nta wundi ubaho ninjye wahanze urumuri ndema n'umwijima ninjye utanga amahirwe ngateza n'amakuba ninjye ubwanjye uhoraho ukora ibyo byose ibicu nibitonyange ibijojo ijuru naryo niritange ubutungane isi nibumbuke agakiza gasagambe ubutungane nabwo nibushinga imizi ninjye ubwanjye uhoraho wabiremye ibi byose biratwereka imirimo y'Imana itangaje n'imigambi y'Imana idatangirwa kuru ntiyari yarigeze amenya Imana ariko Imana iramuhagurutsa imushyiramo imigambi yayo imuha imbaraga zayo imuha ubutunzi bwayo imuha ubushobozi bwayo kubera iki kugira ngo akorere ubwoko bw'Imana y'Isiraheli ubwo yagomba kubikorera kandi nabwo si ukugira ngo Isiraheli gusinezerwe bigarukiraho ahubwo no kugira ngo uhereye ku mpera y'isi imwe ukageza ku yindi mpera y'isi bose bamenye Uwiteka bose bamenye Imana Imana ifite imigambi yabikoze kiriya gihe iracyari Imana yacu ibyo bigutere gukomeza kuyiringira reka dukomeze ku murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 12 utonganye yamuremye azabona ishyano kandi ari urujyo mu zindi njyo z'isi mbese ibumba ry'abazuri ibumba riti urabumba iki cyangwa icyurema cyavuka kiti nta ntoki ufite azabona ishyano ubaza se ati urabyara iki akabaza nyina ati utwite iki Uwiteka uwera wa Isiraheli umuremyi we arabaza ati mbese mwangisha impaka zibizaza mukantegekera ibyo abahungu banjye nibyo nkoresha intoki naremye isi nyemeramo abantu ijuru nararyibambiye n'intoki zanjye n'ingabo zaryo zose ndazitegeka reka twongere dusome muri Bibiliya ijambo ry'Imana umva uburyo rimwe na rimwe tujya tubaza Imana ibintu by'ubupfapfa ngo azabone ishyano umuntu ugisha impaka Imana yamuremye azabona ishyano uwo muntu buntu wabumbwe mu ibumba mbese ikibumbano cyabazwa kibumbye kiti kuki wambumba utya icyo wabumbye cyakubaza kiti ufite bushobozi iki azabona ishyano umuntu utinyuka kubaza se ati wambyariye iki azabona ishyano ubaza nyina ati wambyariye iki uhoraho umuremyi n'umuziranenge wa Isiraheli arabaza ati kuki mumbaza ibyerekeye abana banjye nibihe bizaza kuki muntegeka ibyo nzakora ninjye waremye isi ndema n'abayituye nahanitse ijuru ntegeka n'inyenyeri biratwereka ubudahangarwa bw'Imana ariko na rimwe na rimwe mu gucogora kwacu ducogojwe n'ibintu bitandukanyije umuntu ajya yumva yakosora Imana yungira utya yomvukira ha yomvuka ndeshya nya nkangana nya bikagenda bityo ariko ni ijwi ry'ubupfapfa Imana irahambaye ubwenge bwabo bwayo butandukanye n'ubwacu inshuro tutabasha kubara ibyo yakoze byose ku buzima bwacu naho twavukiye nabo turi nuko dusa nuko tureshya byose bigendanye n'imigambi myiza idufitiye iyo twagize umukisha tukabimenya byose bibera biraturyohera kandi bikabera ibyo guhesha Imana yacu icyubahiro reka uyu munsi utangire kunyurwa n'imigambi y'Imana ku buzima bwawe no kwitoza kwizera Imana harahabajije ngo kuki mumbaza ibyerekeye abana banjye nibihe bizaza kuki muntegeka ibyo nzakora uzu buryo tujye tuyobora tukumva yabigenze rya tukumva yarakererewe tukumva ibigira gutya ariko kuyikomezaho no kuyizera bizatunyura kandi imigambi yayo nitugaragarira tuzavuga ngo Mana warakoze warakoze kunde murya warakoze kwemera ko mba muri iki gihugu warakoze kumvukira muri uryango warakoze igihe imigambi y'Imana igenda iduhishurirwa nibwo tugenda turushaho gushima Imana reka dukomeze ku murongo wa 13 ngo mpagurikije kuro gukiranuka kandi nzatunganya inzira ze zose niwe uzubaka umurwa wanjye kandi niwe uzarekura abantu banjye banyazwe adahawe ibiguzi cyangwa impongano ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga Uwiteka aravuga ati imirimo ya Egiputa n'indamu za Etiyopiya n'iz'abaseba abagabo barebare
bazagukeza babe abawe bazagukurikira bazagukeza bari mu minyururu bagupfukamire bagutakambire bati nuko Imana iri muri wowe nta wundi kandi nta yindi mana iriho mwihangane twongeye dukoreshe bibiri ijambo ry'Imana ngo ninjye ubwanjye wagize sirusi intungane nzaringaniza inzira azanyuramo niwe uzasana umurwa wanjye wa Yerusalemu niwe uzacyura abanjye bajyanyweho iminyago azabikora nta kiguzi nta n'impano ahawe Uko niko Uhoraho Nyiringabo avuze. Uhoraho arabwira Abisiraheli ati, ubukire bwa Misiri n'ubucuruzi bwa Kushi bizaba ibyanyu. Abaseba aribo bantu barebare bazabagaragu banyu. Bazabasanga babohesheje iminyururu, bazabapfukamira bababwire bati, Imana iri kumwe namwe niyo mana yonyine nta yindi ibaho. Ikintu gitangaje nuko ibi bintu byose Yesaya hanuraga byaje gusohora. Muribuka kuro yagize ati, ari umwami usanzwe utazi n'Imana ya Isiraheli, umutima uterwa umwete. Okureka ubwoko bw'Imana ngo nibugende so guterwa umwete gusa abaha n'ibikoresho byose arabashyigikira cyane nuva ngo n'Imana yari bikoreye mu mitima iyo mana itegeka imitima y'abami wayibura niki iyo mana itegeka imitima y'abami niki yanarirwa kudukorera reka tujye tuyitegereze dusenga tuyitegereze dukiranuka ubundi tunyurwe tuyitegereze aba bantu bavugwa ahangaha abo muri Misiri n'abikushi icyo gihe barushaga Abisiraheli imbaraga n'ubutware n'ubushobozi ariko baza guhindukira nk'uko bavuze ngo basa nk'ababereye abagaragu ubutunzi bwabo bwahoze ari ubwabo uhinduka ubw'Abisiraheli ariko nabo bakuramo ikintu cyiza Imana ya Isiraheli ibabera Imana ibyo ni ibice byinshi munsi biri muri iki gice cyacu cy'Afrika uyu munsi dufite Imana ntago kiri Imana ya Abisiraheli ni Imana umuremyi w'ijuru n'isi natwe turayipfukamira natwe turayuba ibi bintu byavuzwe cyera mu muhanuzi byo akera none uyu munsi byarasohoye dukomeje ku murongo wa 15 ngo Imana ya Isiraheli umukiza n'ukuri ni wowe mana yihisha Anga muraza kumva neza ngo bazakorwa n'isoni bamware bose abaremye ibishushanyo bazamwarirwa hamwe ariko Isiraheli azakirishwa n'Uwiteka agakiza gahoraho ntimuzakorwa n'isoni ntimuzamwara iteka ryose kuko Uwiteka waremye ijuru ariwe mana ariwe waremye isi akayibumba akayikomeza ntiyayiremye idafite ishusho ahubwo yayiremeye guturwamo avuga ati ninjye Uwiteka nta wundi ubaho uyu murongo wa 15 uravuze ngo mana ya Isiraheli mukiza n'ukuri ni wowe mana yihisha ibi bitwereke uburyo iyo umuntu akuye akarongo muri kontekste adasomye igice cyose ashobora kuvuga ngo n'umuri n'Imana yihisha n'ubundi nanjye yaranyihisha n'ubundi nanjye narayibuze ariko umurongo wa 16 uratwereka impamvu Imana bayivuzeho ko ari Imana yihisha bibiri ijambo ry'Imana avuze ngo ni Imana itigaragaza ngo bazakorwa n'isoni bamware bose abarimo ibishushanyo bamwarirwe hamwe ni ukuvuga ngo kuko Imana iteka bashaka kwiha igishushanyo niyo mpamvu Imana yatusezeranyije kanatubwira kanadutegeka ngo ntakagire igishushanyo na kimwe twikubita imbere cyangwa dupfukamira kuko ntigeze yerekana ishusho yayo nta shusho yo mu ijuru babonye nta shusho y'Imana ihari ntayo ntayihari Imana yahisemo kutigaragariza abantu kuko abantu bakunda ikintu bareba yabo niyo cyo cyatumye Imana ihitamo kutuba twigaragariza ngo tuvuge ngo imeze icya irasa n'umugabo meze icya irasa n'umugabo muri ubu kubwoko bw'Imana bunaniwe bushaka gusubira muri Isiraheli baravuga ngo tubumbira Imana kuko bari baramenyerewe Imana ifatika kandi aho bari bavuye muri Egiputa nabo bari bafite Imana zifatika z'ibiti z'amabuye z'ibikorwa runaka ngo ariko Imana yahisemo kwihisha kugira ngo tutayigire ikigirwamana ni Imana ibera hose icyarimwe umunsi umwe tuzayireba amaso ku maso Imana itugirire ubuntu ku murongo wa 19 ngo sinavugiye mu rwihisho ahantu ho mu gihugu cyo mu mwijima sinabwiye urubyaro rwa Yakobo ntimuranshakira ubusa njye Uwiteka mvuga ibyo gukiranuka mbwiriza amagambo atunganye nimuterane muze munyegerere icyarimwe mwabarokotsemo mu mahanga abaterura igiti cy'igishushanyo cyabo kibajwe bagasenga ikigirwamana kitabasha gukiza nta bwenge bagira mwamamaze mu byigize hafi bijya inama ninde werekanye ibyo uhereye mu bihe byashize ninde wabibwirije uhereye kera si njye Uwiteka kandi nta yindi mana ibaho itari njye Imana idaca urwa kibera kandi kiza nta yindi baho itari njye nimumugukire mukizwe mwaba ari ku mpera z'isi mwese mwe kuko ari njye mana nta yindi ibaho biratangaje uburyo Imana itashatse kwerekana mu ishusho runaka ariko n'Imana yifuza kwegerwa no kuvuga ngo ufite uburenganzira bwo kwegera ahantu hose biratangaje ko bivugirwa mu isezerano rya kera ndetse n'ibyo agakiza dukomeza kubyumva muri iki gitabo cya Yesaya kandi byaraje gusohozwa mu gihe cy'umwami wacu Yesu Kristo ngo ntabwo navugiye mu rwihisho amagambo yayo ntiyayahishe ahubwo yifuza ko tuyegera ngo sinavugiye mu rwihisho ahantu ho mu gihugu cyo mu mwijima sinabwira urubyaro rwa Yakobo ntimuranshakira ubusa njye Uwiteka mvuga ibyo gukiranuka mbwiriza amagambo atunganye nimumugukire mukizwe mu yandi magambo nitwishake dukizwe kandi tugirirwe neza ndangiza ku murongo wa 23 kugeza kuri 25 ngo ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye niryo jambo rikiranuka
ritazavuguruzwa yuko amavi yose azamfukamira indimi zose zikaba ari nge zirahira hari huzambira ati mu witeka honyine niho hari gukiranuka n'imbaraga kuko kuri we niho abantu bazahungira abamurakarira bose bazakorwa nisoni mu witeka niho urubyaro rwa Israheli rwose ruzatsindishirizwa rukamwirata reka witeka tubere ibyirato muri we niho tuzatabarirwa urakoze kwizera ijambo ry'Imana urakoze kurihindura iryawe urakoze kurigirira umwanya